ibintu ko mbona bitaza korohara ureyo ibinago biza koroha ibinago biza koroha kabisa ariko timupi ndabona iranyama ehwana irakwica genda gake ya wa mukobwa wo meze neza mani kuri gufata umukeri muke urabona utagiye gutsindwa wowe inyama ndazo ngo harahi yarakongotse ibinago bizoroha kabisa eka kubwizo kuri Ah, umusa nabiri gushya. Ariko bazane n'utukoka two kumanuza. Bazane n'utukoka, umuceri urashyushye ariko eh Musa. Hi guys, mumeze mute? Uyu munsi noneho nta pranka nta biganiro amarushanwa yo kurya. Team A, Team B. Iyo murabazi ni na couple. Tugiye kubakora amarushanwa ubwo abantu bari butsindwe nimba barabanza bararyo rusenda. Barakora pompage. Ikiniro kiriho, neka duhereze uyu mukobwa wacu adusobanure game n'umuntu ugiye kwikurikirana amenye ngo ni game meze gute. Madamaze. Murakoze nkuko bisanzwe murabizi nitwa Honorine yicano narayishimuse nkuko bisanzwe ngenda yishimuse ubu rero tugiye gukora iki kurya ugita gukita mu giswahili kukula to eat verbe manger uri kumva tugiye kwanjiga verbe manger ndi kumwe na sheri wanjye Dev nk'ibisanzwe uyu nawe ari kumwe na sheri wiwe Ardo, uri kumva? Sasa, ukuni ibintu bimeze inyuma dufite uwo bita Akasa mutwe DJ T Brown. Niwe muyemusi, ninge uri busifura. Niwe musifuzi. Aha, iki ni ikivuga. Ubwo rero muri tayari. Ukuni game meze tugiye kwarura. Ubwo iyi ni team A, iyi ni team B, nge na Dev turi team B. Abanga banaboni team A. Tugiye kwarura ibiryo bingana kuri aya masahane abiri ari imbere. Buri wese n'ikiyiko cyaragera gihagurukana. Numuceri n'iki? Oya turakoresha ibiyiko uri kumva? Intoki turacyari kwiga kuzikoresha. Hanyuma urajya utubarira gatanu. Abari kurya barajya bahita bavaho hajye habandi kugeza ibiryo biri ku isahane bishize. Okay. Team itsindwa. Hey, irakora iki? Cha ni biri gukore pompa. Ariko ndikumva bakora nka pompaje ko ndikumva ari abanga. Hano muri glitter piscine turajya kumunywesha amazi ya piscine hari. Amwe nka maji. Babifungure. Makeri. Abifungure kabisa. Uri kumva? Ubwo twagiye. Sport arabishobora. Mabuja reka adukorera akazi ko kwa. Nindi nabyo byose twabimara turarira ibyo turi gukoresha. Oya aruzi kiyiko sheri. Nago baduye inuza ari kuri yeranje. Iruje. Mushiremo n'urusenda. Turashyamo agasenda. Kubera abakoga twige nago turya urusenda ko turarushyamo gake. Umva mwite mwihangana na nyuma ya kamera ndongera nge. Oya. Ngope. No muce ni mutawumara ahubwo amarushanwa nago muri amukoza amarushanwa bamugiye gukina na kamera. Aba people babibone ko uyu muceri washize. Ariko ubundi mureke tuwumare. Sheri sibyo? Uyu ngo turawumara. Sitwana umara nge nawe se twenye n'ubundi. Urugo. Aha ngarura. Bavuga ngo umugabo urya ni umenya guhaha. Urugo rw'abantu babiri rugiye kujya umuceri uguri 2025 mwabagabo umwe. Urumva ibi bintu bizoroha bitera. Umva ibintu birashyushye hano ku kibuga cya hano turi ni hehe. Igihumbi magana angahe? Reka mvuge ikibuga tugiye gukina ino match. Kiramenya amanyinshi uri kumva. Reka makupitira akantu hano gakakandika fuwati. Fuwati.
murabibona hano ku kibuga ndabona umukobwa hano yatangiye kwarura umuceri urimo inyama n'izinka n'izinkoko ibintu bimeze nabi na kasa mutwe tujye kureba kipe ya mbere igiye gutangira hano hagiye gucuwambaye ariko mu magambo makeye ndagira ngo buretse ndagira ngo mwegere ikibuga abantu bagiye gutangiza ni ekipe ebyiri kandi ni amakupure ayo makupure rero umukobwa n'umuhungu cyangwa harabanza abakobwa ubundi biratangira gute kwanza ko nari kubibona ni abakobwa bagiye kubanza oya harabanza abakobwa ababicaye wiyubahasha nawe kwagiye ko mugiye gucura abagabo mane ko mugiye gucura abagabo ubwonga MCT Brown ubwo ninjiye mu gikorwa ngiye kubara muri tayari muri ready cyanago muri abarege tayari tujye kubara injure 5 iya kane nuko itegura gatanu ubwo itufata umuceri ukabwo abantu gakanda kabisa rimwe kabiri gatatu kane kwitegura gatanu gufata icyo kujya aha murabibona rero tujye kureba ukuntu abantu bagiye kwata ku muceri hano ibintu ko mbona bitaza korohara ibintu ntago biza koroha kabisa ariko timupi ndabona iranyama ewana irakwica ugenda gakeya wa mukobwa uwo umeze neza mani kuri gufata umuceri muke urabona utagiye gutsindwa wowe ribare abakurushije umuceri ugiye gushira twagiye turacyakomeje bantu muri kureba ino timu B na timu N timu B na A mujye muri comment mureba abantu bari kwata ku muceri neza kabisa njye usumba igari ya manu ukuntu ari kuzamura umuceri nishanga ucishe mu misoto dore buri wese ari kumwe na sheri wiwe ntabwo kwataka ashizo mwataka n'umusore wa kasa mutwe wakoze siporo harari devu wakasa mutwe nawe akoze siporo hariya ariko tugiye kureba ibintu ukuntu bigiye kugenda umusaza ewa umva esprit inyama ndazi ngo harahiye arakongotse ibi ntabwo bizoroha kabisa reka nkubwize ukuri umusaza ntabwo uri gushya ariko bazane n'udukoka two kumanuza bazane n'udukoka umuceri urashyushye ariko musa ewa nama penalite kabisa gufata inyama ni penalite ukayimira bunguri inyama ni penalite ako dev mbona udafata inyama bro wanje penalite arimo arajijisha timu pariya kabisa ku mituku hariya ewa ariko mwaje mwana byambare twagiye twasubiye ku bakobwa reka turebe ukuntu ikibuga gihagaze penalite umukobwa arahita ari kumva bareka bisi iyo nyamuriye taza kuguhagama wa mukobwa amarushanwa buriya ntabwo ari ikintu ano marushanwa umuntu uri buze gutsindwa ngo baramunywesha pisine muri Great Hotel ubwo turacyakomeje n'amarushanwa nanone nabyo kwicara musaza zoominga hariya abantu bari gufata umuceri zoominga vuba vuba twakomeje aruha twakirunda umuceri kandi mugomba guhaguruka aho mwakusana ushizeho ibyo bintu tubyumvikane turareba abantu bawumara mbere yewewe watabaye umuntu wa kinyama yamunize wa mugabo penalite twakomeje hano ari umutipe kabisa wararimo aratakura kugera kuri ibyo mirambo kabisa uruhu jose kabisa ariko devu ko nari nzi nk'umuntu ukora siporo wana umuceri urazajya uhoramo kabiri none byakugendekeye bite twagiye turacyakomeje hano cyakoze n'umuceri ushaka kubona aryoshye turacyakomeje ibintu biracyameze neza cyane ariko ndabona bwivuze ikipe yo hepfo irimo iragenda irusha indi kuko turi kureba ku masani jya usominga turebe umuceri turugenda bawukatamo ibice bice oya ibyo byari bingana wibesha tujye kureba ariko wasanga kuri finali buriya nawe amenye umuntu akora kamupaka itabaho kamupaka twagiye timu pira cyakomeje kwigaragaza cyane kuko baje babyambariye
Turacyakomeje kuri timo biracyameze nabo umucerera umaze ariko umukobwa mugufi yakoko babaze kwataka mama we bro Reka tureba hangaha umucerera cyari hose n'inyama ziracyari zose sibyo ariko reka turebe ka mva kuko ngiye kugenda tugeze muri mitaka 2 buri atwinje muri mitaka 2 twagiye daku nimukenera mfanda mwabantu mwe muzane tutaba miga ibintu bitaza mu mahereza kugafanda manuze kabisa taza kumuniga ya marushanwa amategeko n'amabwiriza birakurikizwa twagiye daku twagiye mika ndebe meze neza bahe mika meze neza cyangwa nago meze neza mugabo wawe nabona nice urafite ubwo muceri hepfo urashize uri mu mandazi mutipe ari kurisha ibiko bibere ku muceri wanze gushira wala ibi ntago biza koro ariko nabona kipe bari mana ziko babarushije se iguse nago narebaga nakubye ngo comeback igomba kuza A1 iri furutaga kabisa ikosi iyo ni penalite amakosa arimo arafata inyama akazishyira ahandi hantu kugira ngo umukino urangire oya aya ni amakosa kandi amakosa amategeko n'amabwiriza birakurikizwa mwabibonye hano kuri kamera kafashe inyama akayishyira hariya turagutera yayigaruye mwabibonye neza twakomeje iyo yari penalite yaramwibye takire ya danje ashaka kumukuraho igitego ariko biranze nk'umusifuzi twabibonye twagiye umuceri urashize kuri timu B umuceri ndabona ushize asigaye inyama ebyiri nayo iyo nyama ya kangahe yarayifashe arikiza kumuniga ayifashe mu ntoki biranze hano asigaye inyama imwe n'agace mama we twagiye aha reka turebe nakubwiye ibintu ntabwo byari kuza koroha uyu mutipe ni igikara yaragiye korinda kora ukuboko ariko biranze abaye uwa mbere mwabibonye kuri kamera timu biratsinzwe kuza mwiyambarishijwe ibintu bisa ntabwo bivugwa ko mwari gutsindwa koko mwazanyemo ibintu byo kuzana za shushu na za cyo abandi baje mu marushanwa kigaragara filimi irangira aha ngaho umuciro urabona ko bawumaze mwabibonye muri komenti murajyamo mutwereke umuntu wariye neza n'umuntu uzi kudakora kigaragara uriya mutipe n'akazi azi kugakora kajyanye na bya bindi tutavugiye aha ngaha mbo dukomeje turo ya kabiri noneho twumve uko bimeze turo ya kabiri cyane cyangwa tube tubitondeshe twe dukatinze tubaze tubabaze uko mumeze reka tujye kubakoresha ka interview gatoya tubaze umuntu utsinze tekinike akoresheje kugira n'umuceri inyama zari zikomeye cyane mwana sibyo inyama zari zikomeye cyane twagiye how do you feel ibyo ntabwo biramanuka yare umusa ni ikihe kintu ukoresheje kugira iriya nyama ngo uyimire mu mbuto ikigaragara cyo urugo ntabwo rugabura umugabo yishwe n'inzara ntabwo amenyereye kurya umugore wanjye ngewe ntamo buri kimwe cyose agutama ariko ikigaragara banazominge barebe ukuntu umugore wawe areshya n'uko angana n'indeshyo byose tugiye tubishyiraho twagire kuba witabira amarushanwa ukaba utsinzwe waje wambaye ikupure n'umugabo mwasaga neza ariko muratsinzwe mwitwaye gute murabyumva gute kugira ngo umuceri ubananire kandi muri abantu babiri mu rugo uwa gatatu n'ibiza bizagenda bite ntabwo twabyemera bakibyo ariko neza umugabo we nanjye mutezi wawe ibyo bintu surumva bishoboka kandi mwaramaze kuvanga umutungo fare umusifuzi yari ahari ikigaragara urumva ko urugo rwawe ntabwo wize niba unaniwe kujya rero bazajya baguca n'inyuma ku bindi bintu sibyo cyatubaza umugabo wawe uyu mugabo ko twatumwizeye mu marushanwa ngo umuntu ukora nka siporo ikibuga kikunaniye gute nabonye mwatangiye gupafumiga mumeze neza cyane kabisa tubona ko mwabarushije ariko aka kanya birangiye babateye ishoti
nirihe banga wa baba barushije abangaba kugira ngo babatsinde kandi nari twabonaga mwe mwabatatse cyane urabona rero yari football baravuga ngo turi idunda umupira yari umushere baravuga ngo umuceri uri idunda nawe umuceri sinzi ukuntu naje widunze mbona nyine biturenze kandi nabonaga twabakuruye abonaga mwabakuruye nabonaga twabakuruye ariko sinzi ukuntu bigenze bwa nyuma ibi bintu nago bigiye gusobanura yuko urwo rwawe uruya uzajya ushaka umwunganizi wajya nta mwunganizi zakendera namwunganiza akendera mu rugo kubera ko nyine mu marushanwa aba gutsindwa no gutsinda baradutsindwe dutsinzwe ntabwo ari ibitangaza ntabwo ari ibitangaza abavandimwe ngo badutsinze felicitation mwabyumvise rero buriya muri football ntago abantu hagomba kubaho gutsindwa no gutsinda no mu muceri rero byose niko bimeze ubwo rero twakomeje n'izindi gahunda zikurikira andi marushanwa mushobora kuzayabona ubutasi komeze kugera cyane turapfuye babarengereza akantu koko outro ubwo mukanya turaberekaga highlight k'umuntu watsinzwe igihano bagiye kumukorera n'ibyo tugiye kunywa amazi ni ukukwesha amazi turababwira turabashimiye abantu mwakurikiye ano marushanwa yo kuri Mic TV show ntabwo narinzi nanjye ko njya kuriya pe birantunguye ntabwo narinzi ko ngira inda kuriya ariko ufite umugabo wataka byatari nakasa muto rero icyo nababwira nimba wakunze kunutwariye subscribe ibikenewe cyane dusabe party 2 na party 2 muyisabe party tirakenewe kabisa ikintu tubabwiye cyo cyaho nawe utaha utaha ni ukurushanwa ku bugari ku bugari ikigaragara ugukunda ubugari tugomba no kujurira rero ugomba kujurira oya game ya kabiri yo nayo tuzigomba kuzayishiraho y'ikigaragara ubwo gutsindwa muri returu tuzareba ukuntu muzigaragaza tuzareba kampa kanyi ukuntu izabimeze ciao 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 nawe gutaha oya yagiye kumutinga oya